Muri video yasohotse rero nararebye, ndajanisha, ndavuga ngo uyu mwana ndeba ibintu akora n'ukuntu yigira. Arambaje ngo kubera iki navuze ngo azambara ubusa, nyuma akambara ubusa? Nuko nabonaga umuntu muzima ntashobora kwigira nk'imondo, sibyo? Hari umuntu ureba ukabona, Imana imbabarire sintukanye, ariko nawe ndibaza ko ujya ureba nka ba Lil Wayne. Lil Wayne mujya mumureba? Ujya umubona nk'umuhanzi w'umunyamerika gusa, umuntu wigize nk'imondo, nta hantu wareba umubiri ngo ubone wabaze ngo ni igikoko uyu, ni inyamaswa, ni imondo. Ariko rimwe na rimwe iriya ni imico y'iki. Ujya ubona ba Birdman, abitwa ba Birdman bo muri Amerika? Ndababona. Oha, so mu muco wacu umuntu wiganye biriya ni ukuvuga ngo aba ashaka kwamamara. So niba ashaka kwamamara, hari n'ibishobora kuba byakwamamaza atari byiza byihuta, kuko nonaha ujya ugahagarara muri rond-point hariya mu mujyi ukanyara, warara umenyekanye. Showbiz, ibya Supermanager avuga ko wasanga ari byo we. Ha, buriya ya mpano ntiyaba yarashatse kwamamarara? Ibintu byabaye hatari. Ha, uwo ni uwo bita Supermanager. Supermanager ni umwe mu bantu bakunze kuvuga ibintu nyuma bikaza kuba. Ha, njye birandenze da, kamba nigendeye.